Yesu ashimwe. Ndagira ngo rero tuganire amagambo y'Imana nkuko Imana yashyize ku mutima wanjye. Muri iki cyumweru ubwo twaganiraga na pasiteri wanyu, umuyobozi w'umudugudu, kandi abizi ko uyu mwanya nzabasura, ntabwo rwose ahari wenda kuri paruwase mu Mibyizi niho twashoboye kubonana n'abanyamasengesho, ariko navuga ngo aho ngereye hano ni mwe tugiye kuganira ijambo ry'Imana bwa mbere ku cyumweru, aho ngereye ahangaha muri iyi paruwase. Numvaga rero nshaka kubabona. Ibyumweru 2 nari maze hano muri Runda, numvaga mfite amatsiko yo kubabona. Imana ishimwe ko yaduhaye umunsi mwiza wo kubonana. Nasanze rero mufite umuteguro w'ijambo ry'Imana, sanze mufite umuteguro mwiza cyane wo gutegura inyigisho ndetse n'abavuga butumwa mukunda kugenderaho. Ni gahunda nziza nasanze mufite. Hanyuma rero iki cyumweru nasanze mwari mufite topic cyangwa se teme y'urukundo rw'Imana. Hari n'abavuga butumwa cyangwa se abakozi, ariko nabasangwa bari biteguye gukora. Twivuganye na pastori rero ndamubwira nti rwose ko uyu muteguro numva unguye ku mutima, ntimugire ikibazo, tuzakomeza mu cyerekezo mwari mufite. Nagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice cya 3 umurongo wa 16. Ni amagambo muzi cyane, ntabwo nirwa nyasubiramo kenshi. Aba ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Turasoma urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye abi Korinto, igice cya 13. Kongereho aya magambo. Urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye abi Korinto, igice cya 13 umurongo wa mbere. Turasoma tugeze ku murongo wa 7, dusome twihuza. Umutwe w'aya magambo uravuga ngo urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire kuri iri jambo ryiza Imana yaduhaye. Ndifuza kuvuga ku mucamake gusa nk'ubusobanuro abantu bahaye iri jambo ryitwa urukundo. Amen. Nk'uko musanzwe mubizi, iyi Bibiliya dukoresha yagiye ihindurwa ariko ziturutse muri za Bibiliya z'umwimerere
z'igiheburayo n'ikigiriki. Amen. Abagiriki rero bavuze urukundo muri terime zigeze nko kuri 3 cyangwa se mu mvugo zakoreshejwe bashaka kuvuga urukundo. Ndabivuga nihuse, bakoresheje ijambo bita eros. Ni urukundo ruva mu nyungu. Inyungu none ukuvuga ukunze uyu muntu ariko ufite icyo umushakaho, ntabwo ari urukundo rw'umwimerere. Ni ukuba ukunze umuntu ariko hari ikindi kintu uri kuviza ushaka kuza gukura aho hantu. Mwene urwo rukundo rero iyo rurageze ku ntego ruhita rugira gute? Rurangirana n'icyo rwashakaga. Hanyuma irindi jambo bakoresheje mu kigiriki, muri iki kigiriki ni ijambo ry'ikigiriki bita philia, cyangwa se icyo umuntu yakwita amour de friend. Ni friend, ni abavandimwe, urukundo rwa kivandimwe. Ibintu bya familiale, urukundo ruturuka mu muryango, ruterwa n'amasano abantu bafitanye. Dufitanye isano na kanaka, tugira aho duhurira, imiryango yacu ifite ahantu ihurira. Urukundo rukururwa nuko abantu bafitanye amasano. Urwo ngurwo narwo rugira uko ruteye, rugira uko rubaho, rukagira ibiruranga nyine. Hanyuma urukundo rwa gatatu, iterime abagiriki bakoresheje ni icyo bise agape. Agape nirwo rukundo nyirizina ruturuka ku Mana. Haleluya, haleluya. Hanyuma bagerageje gusobanura baravuga ngo ugenekereje ugafata ayo magambo yose, ugafata n'uru rukundo rw'Imana, ugenekereje uko basobanuye urukundo mu kigiriki, baravuze ngo ni ukutikunda kugira ngo abandi bantu babeho neza. Amen, haleluya. Ngicyo uvuye muri izo terime zose twakoresheje, ijambo rigufi nyirizina ry'igisobanuro cy'urukundo ni ukutikunda kugira ngo hagire abandi bantu babaho neza. Ni ukuvuga abantu baze kubaho neza biturutse kuri wowe cyangwa se kuri njyewe, nicyo gisobanuro cy'urukundo. Kandi ibyo bintu bikorwa kubera kutikunda, bigagusaba gukunda abandi. Mu ncamake ni icyo ngicyo urukundo ruri hano mu ijambo ry'Imana rusobanura. Ijambo rya kabiri, muramurikiye? Haleluya. Ijambo rya kabiri ndashaka kuvuga gatoya kuri uru rukundo rw'Imana. Uru rukundo rw'Imana ni rwa rukundo nyine rutandukanye na ziriya nkundo zose mwumvishije, zifite impamvu abantu bashobora kuzikoresha, zifite inyungu cyangwa se zituruka mu miryango. Hanyuma itandukaniro y'uru rukundo rw'Imana n'izo nkundo zindi muri ziriya mvugo nta kindi, nuko Imana yo yadukunze itarobanuye, itaduciye ko hari amasano yandi. Imana ikadukunda idafite ikidushakaho kindi, nta nyungu idutegerejeho. Hanyuma muri makeya, Imana yaradukunze, idukunda ntacyo irebyeho. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana yadukunze idashatse kuba hari ikindi kintu na kimwe igize gute irebyeho, iradukunda gusa. Imana yaradukunze. Imana ishimwe. Urukundo rw'Imana rurambaye, ruruta uko umuntu ashobora kuruvuga, ruruta uko rumenywa. Niko Pawulo yavuze mu Efeso, ruruta ukuntu rumenywa. Nta mwana w'umuntu w'umuhanga washobora kurusobanura ngo arugeze ku cyuzuzo, ku mwuzuro warwo. Imana yadukunze nta kintu na kimwe irebeyeho.
yabwiye Abisirayeli mu gutegeka kwa kabiri mu gice cya 7 mu magambo yababwiye atangaje, irababwira ngo icyatumye Uwiteka abakunda ntabwo mwarushaga yandi mahanga yose ubwiza, nta nubwo mwari benshi kuruta abandi, ntimwari munakomeye, ngo ahubwo nuko Uwiteka abakunda. Haleluya! Nuko Uwiteka yabakunze gusa, nta kindi. Ntabwo mwarutaga abandi ubwiza, nta kindi kintu, nuko Uwiteka yabakunze. Bene data bashiki banjye mu nteze amatwi uyu munsi, nta kindi kintu Imana yaduciye, ahubwo nuko yadukunze. Izina ry'Imana ririhabwa icyubahiro. Imana yaradukunze, nta kindi kintu irebyeho. Urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi, niko Pawulo yavuze. Haleluya! Ndashaka kubabwira uburyo ruruta ibintu byose. Amagambo dusomye muri uru rwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya 13 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 7, ngiye kuyavugaho ibintu bibiri mu ntege amatwi. Icyambere, haleluya, urukundo ruruta impano zikomeye z'Umwuka Wera. Munankurikiye? Niba ari ikintu abarokore dukunda tunubaha, ni impano. Ariko mvuga ukuntu Pawulo yavuze, yaravuze ngo nubwo navuga indimi, nkavuga iz'abantu, nkavuga iz'ahano mu isi, nkavuga n'izo mu ijuru, nkavuga iz'abantu, nkavuga n'iz'abamara, ariko ntafite urukundo ntacyo mba, nta n'ikintu ibyo bimaze. Aravuga ngo kandi nubwo nahanura, haleluya, nkamenya ibintu bihishwe, iyo ni impano y'ubuhanuzi. Nkagira n'ubwenge bwinshi, iyo ni impano y'ubwenge. Nkamenya ibintu byinshi, hanyuma nkagira no kwizera kwakuraho imisozi. Mba mpindutse nk'icyuma, nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Ubwo mwabyumvishije? Mwabyumvishije? Ni ugukubita icyuma kigasaku. Nicyo Pawulo avuga. Ibyo bintu ntacyo, ntafite urukundo, mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Abana bahonda amadebe, bavuze ko kurya abana bahonda amadebe kariti yose ikamuka yumva. Biriya bintu hari ikintu muba mwumvamo? Abana bahonda amadebe hano wese mukayumva, hari ikintu muba mwumva kindi usibye idebe bivuga? Pawulo niko abigereranya no kuba ufite ziriya mpano ariko udafite iki? Mwumva ikintu gikomeye kirimo. Umuhanuzi, twese dukunda impano z'Imana. Haleluya! Rwose turanazubaha, turanazikunda. Impano z'Imana ni nziza, niyo umuntu azitunze ubona rwose atunze ibintu byiza cyane. Ariko ndagira ngo hano ntabwo tuziranye, ariko hari n'ahantu warangira umuntu umuhanuzi akemera agatega imodoka y'umunsi wose, ariko avuga ati nkure nawe. Rwose abantu rwose nanjye kuvuga ngo batega imodoka, abenshi Imana yaranizibahaye. Abantu bafata imodoka bakayuzuza essence ijipe, bakagiye ku isoko y'ubuhanuzi hirya y'ishyamba, nta kindi abati mpure n'umuhanuzi nibura isaha imwe, akongera agashyushya imodoka, akaza anyweye nka essence y'ibihumbi 70 cyangwa 100, akabitwika ariko kugira ngo nibura asengane n'umuntu. Ibyo bintu biraryoha, ni byiza, wumva ari byiza. Ariko Pawulo aravuga ngo bitiyongereyeho urukundo ni byiza, ariko bibanze bibeho, ariko hari n'iki? N'urukundo rw'abana b'Imana. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Imana y'ubwenge muzayifuze mu mpano zose, impano nziza. Hari umugabo w'ifite yanjye yigeze kumbwira, nambwira ngo kubura ubwenge napfa amatwi.
nkapfa amatwi sinumve, kuko umuntu kuba hadafite ubwenge adashobora kumenya ibintu, afite aho kubura ubwenge napfa amatwi bikarangira sinumve. Imana y'ubwenge ni nziza, ariko dukwiye kuyitunga dufite urukundo. Kwizera ni impano nziza ikomeye. Ariko Pawulo aravuga ngo murabizi kwizera, Bibiliya iratubwira ngo umwanditsi w'Abaheburayo yaranditse ngo nukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, ngo kandi niko kuduhamiriza yuko ibyo tutareba ari iby'ukuri. Mu by'ukuri urumva uwo muntu ufite uko kwizera aba ashobora kureba ibintu bitabonwa n'aya maso, akabyizera akabyiringira kandi akamenya ko azabibona. Ariko ngo adafite urukundo nabyo ntacyo byamumarira. Urukundo rero rufite impano zikomeye. Izi mpano zirakomeye: impano yo guhanura, impano y'ubwenge, n'impano yo kwizera, impano yo kuvuga indimi. Umurokore yatangiye kuvuga mu rurimi rw'iwacu aho ngaho rutari rw'inaha ngaha, twese duhita duceceka tugatuza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hano kuri yenzi namwe mujya muvuga indimi. Hano hari abantu bajya bazamuka mu ndimi, ariko mureke muze kuza kuzivuga njye ndangije kubwiriza. Naza kuvuga ngo iyo muzivuze twese turaceceka ukagira ngo nange ndaza guceceka, nabo byaza gukunda. Ndeka nange mbanze mpanure. Haleluya. Haleluya. Kandi abahanuzi iyo umwe ahagurutse arareka undi akagira gute, akarangiza. Rero Bibiliya iratubwira ngo ubu nibwo buhanuzi bukomeye. Haleluya. Reka rero nanjye mbanze mpanure, hanyuma namwe umwuka uko azajya agenda baza aho muzajya muhanura izina ry'Imana rihimbazwe. Yesu nashimwe cyane. Rero ruruta impano. Kubera iki ruruta impano? Reka mvugire ijambo. Haleluya. Ruruta impano kubera impano, kwizera. Urumva narimuze ngo urukundo ruruta guhanura, rukaruta kuvuga indimi, rukaruta impano y'ubwenge, rukaruta n'impano yo kwizera. Urumva ni impano enye mu mpano z'Umwuka Wera, ariko zikomeye ziza imbere y'izindi. Ariko mwari muzi impamvu urukundo ruruta impano? Uku kwizera no guhanura ni impano y'ubwenge, ni impano z'Umwuka Wera. Naho urukundo ni imbuto y'Umwuka Wera. Ndabisubiramo. Hari imbuto, impano z'Umwuka Wera, nizo ziriya Pawulo yavugaga ati nzigize ntafite urukundo ntacyo bimaze. Hanyuma rero urukundo rwo ni imbuto y'Umwuka Wera. Ibyo bintu bitandukana gute? Umuntu ashobora kwishushanya mu mpano, ariko nta muntu wishushanya mu mbuto. Ndasubira muri ijambo muryumve neza. Umuntu ashobora kwishushanya mu mpano z'Umwuka Wera, ariko ntiwakwishushanya mu mbuto z'Umwuka Wera. Ntabwo bibaho. Na Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mpano, muzabamenyera ko bahanura, muzabamenyera ko bavuga indimi nyinshi, muzabamenyera ku mbuto. Haleluya. Neri imbuto nyirizina. Niyo mpamvu urukundo ruhita rurenga impano kure. Yesu nashimwe cyane. Ruhita ruzamuka rukazirenga, kuko niba uri umunyamwuka, niba utunze impano z'Imana, ntabwo ari byo tuzi, ariko tuzacunga imbuto zawe. Imbuto zawe nizo zizatwereka neza yuko umwuka ugukoreramo ari umwuka w'Imana, ari Umwuka Wera. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngibyo ibintu bibiri nifuzaga kuvuga kuri aya magambo dusomye. Nifuza kuvuga, mvuze kimwe, ngiye kuvuga icya kabiri. Icya mbere nuko muri aya magambo yo mu Bakorinto dusomye, nuko urukundo ruruta impano. Kandi mu ncamakeya tuvuze ibimenyetso bigaragaza ko ruri hejuru y'Imana. Icya kabiri ni inderorwamo. Aya magambo ni inderorwamo, ni test. Ni amagambo ni inderorwamo ushobora kwireberamo, ni miruwari ushobora kwireberamo ugahita upima umenya uri ikigero ugezeho cy'urukundo.
Munangurikiye aya magambo dusomye nushaka uze kongera kuyasubiramo ari mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorinto igice cya 13 ihereye ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 7. Ni indebirwamo uhita wireberamo ukamenya uwo uriwe ku kigero cy'urukundo. Harimo ibintu 15 ntabwo ndi bujye kubisobanura, ndabivuga nihuta, kandi ibyo bintu bihera ku murongo wa 4 bikagera ku murongo wa 7. Ibintu 15 biri mu mirongo 3 yonyine gusa. Bibiliya yatubwiye ngo rurihangana, cya mbere, kabiri rukagira neza, gatatu ntirugira ishyari, kane ntirwirarira, gatanu ntirwihimbaza, gatandatu ntirukora ibiteye isoni, karindwi ntirushaka ibyarwo, umunani ntiruhutiraho, icyenda ntirutekereza ikibi ku bantu, icumi ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, 11 rwishimira ukuri, 12 rubabarira byose, 13 rwizera byose, 14 rwiringira byose, 15 rwihanganira byose. Ni miruwari. Haleluya. Ni miruwari ikupima ikakwereka nimba urugira cyangwa utarugira. Urahura n'umurokore akakubwira ngo jewe ngo nibishoboka, ngo iri ngo ntabwo nabyihanganira. Siko dukunda kumuvuga ngo reka. Hari n'ibintu mutajya mutinya. Bajya baza pase ntibajya bagusanga ngo pase ngo nawe ari wowe, nawe ari wowe wawe. Uzi ko umuntu iri intege nke agashaka no kubona abantu bose ari abanya kugese ngo nawe ari, bajya badusanga ngo pase ngo nawe ari wowe rwose, nawe ari wowe ikize, ukwiye kwihana bivuga ngo nawe ari wowe. Nubwo urumva arashaka kwidefanda yerekana ko ibyo yakoze bishoboka, ko nta kundi kuntu yari kubigenza. Niko ngurongeye ngo arongeye ngo nari naramubabariye ngo none arongeye ngo ubwo birarangiye, ubwo kandi ubwo ngo undi akavuga ngo ndakubabariye ngo naramubabariye ngo ariko sinzabyibagirwa nubwo se waramubabariye. Urumva waramubabariye, rubabarira byose, ngo bise nabyihanganira, rwihanganira byo na bya bindi byawe birimo, nta kintu na kimwe rutihanganira. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ntirugira ishyari. Umuntu atunga ubukristo agatunga n'ishyari gute? Ndayo mumbwire, umuntu atunga ubukristo agatunga n'ishyari gute? Bikunda gute? Ngo Imana ngo imbabarire ishyari. Ariko wagiye ubwira abantu ko bote mu nsengere nyizwe, ariko nubwira Imana ikubabarire ishyari. Imana ikubabarire ishyari. Uzi ibintu biva mu ishyari? Uzi ibyaha bikomoka ku ishyari? Uzi ko kwica biva icyaha gikomeye. Nta muntu ushobora kwica undi atabanje kumugirira ishyari. Haba hari ibintu yumva ko noneho akumva icyabera wa muntu kiza no ko uwo muntu atabaho. Abantu bagira ishyari bakagira n'ishyari no ku maduka. Ko umuntu akica undi bitewe nuko imiryango akazahiga undi kumugirira nabi kubera ko iduka rye ari ryo ryinjiramo abakiriya benshi, we ngo agahagarara akabona batinjira. Ibyo bintu nigeze kubyumva abantu kandi basengera ahantu umwe agirira nawe undi. Iperereza rikomeje ngo baza gusanga ni abantu bahuza imiryango y'amaduka basengera mu idini rimwe. Ntiriwe mvuga hano, ariko ni itorero ishyari ariko urukundo. Haleluya. Ntirugira ishyari. Ntiruhutiraho, ruritonda. Nta nubwo rwishimira gukiranirwa kw'abandi. Ngo siwe wabona sha, siwe niwe se nawe se byamugeraho. Banza wihana. Iyi topic mwateguye irakomeye, iraremereye. Ukwiye kwihana kuko ugasanga n'umuntu yakiraniwe. Buriya nimubona mwene so agize intege nke ntimukamutaramane.
Ntugataramane mwene so wabonye yagize intege nke. Hari umuntu umwe wigeze kutubwira, Imana yigeze kudusanga kera idutumyeho turi mu masengesho, iravuga ngo mwebwe murapfusha mukarira, ariko jewe napfusha mugaseka mugataramana. Imana yapfushije, nawe uri mu gitaramo. Ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Rwizera byose, rwiringira byose, rubabarira kandi rwihanganira byose. Iyi ndererwamo uyireberemo uze kumenya aho ugeze ku kigero cy'urukundo. Yesu nashimwe cyane. Yesu ushobora kwihangana, ushobora kugira neza. Abantu bakirarira, abantu baza kwirera, kandi umuntu agatunga ubukite ugasanga arashaka kwirarira, arashaka kwiremereza. Arashaka kwiremereza ukuntu, agashaka kugaragara ukundi kuntu. Hari umusore wigeze kujya afata umukobwa ari fiance wiwe, akajya amunyuza mu gakingira ahantu bakora intebe nziza, akamubwira ati dore intebe nakoresheje, akagenda akivugisha ku bantu bakoze intebe zimwe zigura za miliyoni n'igice, akavuga ati dore ntabwo barazirangiza, atagira n'agasonga bugari ko kwicaraho neza rwose. Akajya avuga ati, akagenda akivugisha abantu, akanyura aribwo amusize nka hariya, ati ntibarazirangiza. Aba bantu abafundi, yewe abafundi n'abana babi. Umukobwa agahagarara aho ngo mwene ngo ziri gukorwa, yamubwira ati nyereka ahantu, bakamujyana kwa se wabo mu bipangu basona. Biza kurangira ubukwe burinze buba adafite n'aho amucyura. Ibyo mbabwira ntabwo ari inkuru numvishije, ni ibintu narebye n'abantu nzi. Ntabwo ari inkuru numvishije mu matwi. Mazina yabo, urwo rugo rwabaho. Umupastori umwe twakoranaga niwe bafashe udutebe two mu nzu, bafata igitanda cy'abana, bakodesha inzu, ubukwe bwagiye mu rusengero. Abantu bavuga ati rege uyu muntu ari kujya gusezerana ariko nta n'ahantu ari butahe. Umupastori twakoranaga afata udutebe twe two mu nzu, uriyo mbivuze madamu ahita mwibuka, aratujyana, afata igitanda cy'abana akijyanayo. Nyamugeni nawe ahageze akubise amaso inzu, arebye intuza, atekereza ntebe, hajyaga amwereka mu gakingira, atekereza ibyo aravuga ati ibi ni ibiki, ati ndishakira akanya mu nzira nitaye, ati genda atashye, ibi ntabwo nayivamo. Uracyatwongera tujya gushyingira mu gitondo, apastori twaragowe natwe. Ajya guhenda rito tujya gufatanya ibidafatana. Hari ibintu bidafatana. Mutekereza ko igikomeye ari uko atari afite ibintu? Umuntu afite ibintu bikeya, abakene ntibabana, ntibakubaka urugo rwiza. Mutekereza ko ari cyo kibazo se yari afite cy'ubukene? Yari afite ikibazo cy'ubupagani no kwirarira. Urumva yari yarakunze, agavuga ngo akunze umuntu ariko akajya mwirariraho, afite urukundo ruvanze, yari ruhinduye ukwirarira. Birarangira biranga. Umukobwa aragenda, aratangira tutangira kumva ngo yagiye muri indi dini. Umuhungu nawe urumva inzu bari bayishyuye, niba ari iminsi, niba ari ukwezi, nka iminsi abantu bayishyuye irarangira. Abakase kwigeze gukubitanira Igisenyi ndi ku ishuri muzehe, muri icyo gihe arambwira ngo iwabo ngo ni Ruguraho za Magengo, kandi yabaga i Kigali mu Gakinjiro. Nsanga ari aho. Umukobwa nawe rero umwana wakuriye mu Muhima hariya, ntabwo urumva waza kumuzanaho umutwe ukomeye gutya. Ntabwo byakwemera, ntibivamo, ntibikunda, ntibishoboka. Rurarangira ntirwigeze rubaho, ntabwo rwabaye. Ariko urukundo ruva ku Mana, haleluya, ntabwo rwirarira. Imana idufashe, Imana itugirire neza, Imana itwiteho.
rero icyo nashakaga kubabwira ahangaha icya gatatu umvuga kuri ahangaha ni iki? Ndagira ngo twese umuntu akubagije tukunda Imana, twaza hano tudakunda Imana? Twaza hano tudakunda Imana? Reka nsabe umwe muri aba pastori adusomera umurongo umwe twihuta, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4, adusomera umurongo wa 20. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo wa 20. Nsabe pastor ufite mikrofone aha dusomera urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo wa 20. Dusome urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice n'umurongo wa 20 baravuga ngo umuntu navuga ati nkunda Imana akanga mwene se ari umunyabinyoma ababeshye, kuko udakunda mwene se yabonye atabasha gukunda Imana atabonye. Iruhukire pasi, Imana iguhe umugisha. Umuntu navuga ati nkunda Imana ariko akanga mwene se, uwo muntu ababeshye, aba ari umunyabinyoma, yitwa umukristo ariko umunyabinyo, kuko umuntu udakunda mwene se areba ntashobora gukunda Imana atabonye. Imana idufashe. Umuntu ashobora kwitwa umukristo ariko akakomeza akangana. Rero ndagira ngo mbabwire, ndagira ngo mbasobanurire, uyu munsi nta nubwo ndi buvuga ibintu byinshi cyane. Haleluya. Ntabwo uyu munsi ndi buvuga ibintu byinshi cyane, ngiye kuvuga ikintu kimwe nsoza inyigisho zanjye z'uyu munsi. Ariko ndagira ngo mbabwire, nimba turi abakristo tukaba turi abagenzi bajya mu ijuru, tukaba tuzi ko twaje dukunda Imana, tukaba tuzi yuko dutegereje Kristo uzagaruka gutwara itorero, mureke twemere Bibiliya. Iyi Bibiliya ifite icyerekezo gifatika, niyo muyoboro, ntabwo ihusha, ntinyura iburyo cyangwa ibumoso. Nitwiyemeza mureke twemere ikivuga. Haleluya. Nimba dushaka kujya mu ijuru mureke twemere icyo Bibiliya igira gute ivuga, twe kwirwa tunareba, kuko ubukristo abantu biswe abakristo kandi mu nzego zo. Ubwo nimba mvuze ngeza aho ngaho ndavuga nk'umuntu mukuru, sindi mukuru cyane ariko sindi na mutoyi. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Maze imyaka 24 niyeguriye umurimo. Uyu ni umwaka wa 25. Nta kindi kintu nkora uyu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza, niyeguriye umurimo mu itorero ry'Imana. Uyu ni umwaka wa 25, 24 yarangiye, uyu ni wa 25 ntangiye. Ntabwo ndi mukuru cyane ariko sindi na mutoyi. Ariko ndagira ngo mbabwire, twe kwirwa tureba hirya no hino, ntitureba abo duturanye, ntitureba bakijwe kera, ntitureba nana. Rero icyo Bibiliya ikubwira wowe, Bibiliya irambwira ngo umuntu niyibwira ko ari ikintu aba ari ntacyo ari cyo, ngo icyamubera cyiza nuko yakwisuzuma mu murimo w'ubwe, ngo kuko aribwo azabona icyo yirata kubwe wenyine atari kubwa mugenzi we, kuko umuntu aziyikorera uwe mutwaro. Ko Paulo yavuga, Paulo ndabukunda. Yesu ashimwe cyane. Umuntu aziyikorera uwe mutwaro. Ibi ndabivugira iki? Ndababwira yuko ubukristo abantu babwangije. Nujya gukebuka impande zawe kugira ngo ubanze gukiranuka bizakugora. Nujya kureba imbere yawe bakubangirije n'abari mu nzego runaka ngo ujye kugira urukundo bizakugora. Kurikira icyo Bibiliya ivuga. Haleluya. Yesu yaravuze ngo mugere ikirenge mu cyane. Ntabwo yavuze ngo uzakigere mu cyakanaka uzi. Gera ikirenge. Ariko bakoze Imana, Paulo yari ubwo mpise ngeze kuri iryo jambo mpita nibuka Paulo yari umukozi w'Imana. Haleluya. Niwe wenyine wavuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nkuko nanjye nkigera mu cya Kristo. Yari umukozi w'Imana. Niwe wenyine, ni Paulo wenyine niwe washoboye kwitangira ubuhamya, arahagarara avuga ngo mugere ikirenge mu cyanjye nkuko nanjye nkigera mu cya Kristo. Imana idufashe. Umuntu yanga mwene se agakomeza akitwa umukristo gute? Dufite ibyaha twebwe abayobozi no mu itorero ryacu tumenyereye ibintu byo guhana abantu no gutenga.
ko dukunda kuvuga ngo kanaka yakoze binibi, tugira ibyo twashyize ku murongo imbere yagikora kandi tugahita tumutenga. Siko bimeze pastor? Uzi ukuntu Bibiliya ivuga, uru rwandiko rwa mbere rwa Yohana muzankurikiranire musome igice cya 3 cyose, musome n'iki gice cya 4. Yavuze amagambo mu gice cya 3, rwandiko rwa mbere rwa Yohana mu gice cya 3, uhereye muri iyo mirongo y'ibyo bice ntabwo nshaka kubyinjiramo neza. Yavuze amagambo birakomeye. Yarabanje aravuga ngo umuntu udakunda mwene se si uw'Imana. Uwo muntu si uwi, none se ubwo tugutunze mu itorero, ubwo kugutengana abankoze icyaha nameze kumenya ko ufite inzangano. Bibiliya iranyemerera ko utari uwi, none se utari uw'Imana ugura icyo akoze, ugura uw'idini icyo akoze, ariko ntabwo uri uw'Imana. Arongera aravuga ngo umuntu wanga mwene se ni umwica. None se ubwo umuntu w'umwicanyi bazi, Bibiliya ivuga umuntu n'umwicanyi. Twebwe tuzi abafashe imihoro n'amacumu n'ibindi bintu ashobora kugira, ariko n'umuntu wanga mwene se nawe ni iki? None se ubwo uyu muntu ubwo aracyari umukristo? Ijambo rya nyuma, muramurikiye neza? Muramurikiye? Kuba Imana yaradukunze, kuba Imana yaradukunze, muntega amatwi neza, kuba Imana yaradukunze ni ikimenyetso kidasubirwaho yuko Imana yari ifite umugambi wo gucungura umwana w'umuntu. Haleluya! Kuko Imana yakunze abari mu isi, yatumye itanga umwana wayo w'iki, kugira ngo umwizera wese atagira gute, ahubwo ahabwe ubugingo. Hari umurongo wa 17 mutajya musoma cyane, dukunda 16, ariko 17 aravuga ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi kugira ngo icira abari mu isi witeka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bose bazakizwe nawe, izina ry'Imana ririhimbazwe. Ntabwo Imana yarindiriye ko dukiranuka ngo ibone kudukunda, no, ntabwo ariko bimeze. Imana yaradukunze. Haleluya, haleluya. Paulo nawe yandikira Abaroma, arabandikira, Imana idufashe, Imana itugirire neza. Paulo yandikira Abaroma arabwira ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda igihe Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Imana yadukunze turi abanya, ntago Imana yarinde ko dukiranuka ngo ibone kudukunda. Niko urukundo rw'Imana rumeze. Ibyo bitwereka yuko Imana yari ifite umugambi wo gucungura umwana umuntu. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu, amen. Funga ibirezanye gusenga Imana.